kimeguruka ni igiti kivamo imbaho ni igiti kivamo ubwato umuguruka ni igiti batera gikura kigororotse ahanini gikunda kuba kiri hose iyo nta bindi biti bikizitiye gikura kigororotse gishobora kugira metero 10 na hejuru igiti batera kikakura kikaba kinini kikaba inganzamarumbo kikavamo imbaho kikavamo n'ubwato kivamo n'inkwi birumvikana imbuto zacyo ziba ziri ahantu mu kintu kimwe nk'igisanduku iyo kigiye kugira guturika kwera kiraturika nuko kikiyasa kikavamo imbuto umuguruka utakaza amababi mu mpeshyi ariko ntagashira akavamo ya myanda rero kikuma ukuba kivura ibivura ibibyikivura ikibyimba kiturike ikiyinga hari ibintu biti biyinga biza bifatamo hano mucya munsi y'ikirenge bifata gute kiza ari ikibyimba arabyimbamo hano akabyimba noneho amara guturika bagafata ya mavuta y'inka na bya bintu bagasiga impande wa muyonga wa cyaki isanduku cyacyo cy'umuguruka ndi kwayira nyine nambaye ibirenge maze iminsi itatu hano munsi y'ikirenge hazamo ikibyimba birangije mama niwe wambwiye ngo reka nkushakire umuti kiturikije ajya hariya kuri baraje kamiguruka aragitwika ashyiraho amavuta imyaka ibiri irashize miguruka yaratewe ariko ntiyafata kubera ibyo byose ngira ngo niba ari ibindi biti byayiriye ntabwo mbizi byayizitiye ariko ntabwo yabashije gufatamo myinshi